Umuntu yabaye Rero mbera. Biri mu byo twavuganye. Yambi chéri. Uri kwivuze ngo uraza kwibyimbisha ku mwana wanjye sha nta n'isoni. Umwana wawe arasa. Yewe mugomba kumva ijana kugira umukobwa wanjye byemewe. Arakamwe. Arakamwa se yewe none se ushatse kuvuga ko ntamubyaye? Wigeze ujya kwa muganga uramubyara cyangwa ni umugore wawe wamubyara? Ako shaka uruzi ukundi jyana we. None se ni umunyu muri guhaha? Ko sha mazi uzi ngo ni indazi zuri kurangura. Ujya kumubyara wagenze umunyu ni 15. Mwamwe mfite mufite inyungu mu byo muzamukinisha. Kumukinisha ngo nawe yakwamamara azahita aba icyamamare. Ese naba nka Miss Nyambo. Mukubita icyamamare. Wari wasanga ubwamamare ku isahani. Ari mwese naba naguhindurira amateka bino bikotse kabijugunye. Ubundi ukazajya uragenda wakubita n'icyamamare. Udatinze mu magambo. Nababwiye ngo ntago ari umunyu muri guhaha. Mugomba kumva ijana. Agasene kamwe arakina. Okay, no, ntacyo. Wowe mumbereze usengane. Hanze ngwereke 25. Abagabo. Gute? Ahubwo umuntu w'umugabo Nikuti twumvikana nk'abantu b'abagore kandi turi abantu b'abagabo. Usigaye kugurisha umwana wawe. Kugurisha umwana wawe. Isi. Wowe kugura se kumukondesha ngenda muguhera ubu. Umusura mukodesha ni imodoka. Urubwo arabagiye mu murima niki kibazanye. Ngaho rero ntacyo. Ngona ngo muzane ibyo bintu. Cyangwa se ni kamera rero tuganire. Ibyo bintu. Tuzere tuguze 25 n'igice. Ako uramuha 25. Areba umurima wawe wahinze umurima mukubitiye 5 mwana. Uravuga ko muna mufite n'agasuzuguro mwana. Rero kandagira icyenda. Kuko nabakubite mukagenda mu ni wowe wabyaye wenyine sha. This man. Wowe wabyaye wenyine. Rero kandagira icyenda. Abasaza b'inyine 078. 73. Kandagira 3. 19. 19. 605. None se iyo nimero y'ukuntu. Yohereze kandi mfite mbona message nuna kuko mbere yo kumubaha mugomba kumanza mwampereza tumuguze bwose ava iyo ni avance none kugira utemere none je ntago muzabikuramo inyungu genda bahereza umukobwa wanjye ujye kumukinisha ibyanyu hanyuma weho reba makuta ariko tugende ugiye kumuzana kwanza tudatinze mu magambo muhamagare. None si muhamagare ayibonye ajya nibaze ajya amusonga mutumye kugurisha banababwire ngo namutumye ntago mwumva. Nge namutumye mutegereze cyangwa mwondokere bamushaka. Izuba ryatumenya agahanga reba uruhara rwaje batugeze. Ingura asa nk'ugaraje. Ko ndi kumva uko nyibazishwa byagiye. Meze neza bya bintu wari wantumye nabinduzanye. Nizere ko byose babiguhaye. Ko ngewe ntabwo ngewe nshoboye kuri ngo ndajya gutinda tira. Nako bite byanyu mufate umukobwa mumujyane niba ari byo murakina mugire vuba kandi. Ati papa wowe ngabo bagiye kujyana he? Nyine tugiye kujya gukinisha filime. Papa twamwishyuye. Nasi baze kunywa mbimenye. Baze kunywa. Ngiye kugushiraho na 5 sha. Papa uri kungurisha. Zana rero mujya 5. Zana. Oya, kandi kanje tubanze tujye gukina. Noneho nitubona biri kujyamo neza. Umwana ari wowe wamubyaye. Gukina ibiki? Ukuntu bimeze. Abahungu bagiye kujyana. Mugiye gukinana sene niba ari filime niba ari sinzi ibintu bagiye mugiye gukina. Ubundi murangiza gukina wita utaha uri kubyumva urugo ataha mu rugo uri kumva iminota tuvuganye amasaha angahe? Ibyo by'amasaha abiri amafaranga twaguhaye wayahinge kubera agasuzuguro ni iminota udakubita papa. Oya papa wawe ntabwo mve mukubise. Kumva ntabwo twakumvikana kuri papa wanjye ntabwo mve mukubise ahubwo mve musuhujisha. Iminota 10 irengaho n'isegonda ntabwo urarutahamo. Njye niko mvuze. Ibyo 70,000 twaguhaye genda ubure kujyamo akabenji n'akanyobwa. Njye nayo ubunyobwa mwene Makebura, njye niko mvuze, niko mbyanzuye, niwo mwanzuro. Nanjye mwene Mubera ikora imana mukuru wa Mubera, nanjye ndabyatsinda. Umuceri wa mutumwe turanaga turabijya. Papa kira rero. Okay, ubwo ndamujyanye muze. Ubwo turaza guhura. Mugende. Turaza guhura. Iminota 8. Turi kwigabanya 8. Ubu yabaye iwacu. Ubu yabaye iwacu. Yavuye iminota 2. Mujyanye. Wasanga mugiye kumukorera bya mvura. Kanze ndeba nibyo mugiye kumukorera sha. Ntago ngende kubizera. Ntago ndi kubizera. Ashe. Nyine. Ibi nibyo bakuzanye. Ngiye kukutuvangira kandi turi gukina filime. Waba ugiye ku ruhande. Ibi byo kurebana se nibyo ubuduhaye akanya. Nibyo mwazaniye. Ubwiye ubuduhaye akanya. Ubuduhaye akanya. Ubuduhaye akanya. Sawa, ariko sinongeye gukora mukwegera. Ntabwo ngiye gushaka mukwegera. Ese umuviyo utanagutse n'ibyo bikoti wowe wabyaye mu mutwe. Utanukira papa, utanukira papa. Ni papa wawe. Komeza ariko simbone muri kwegera. Wewe n'umugore wanjye. Aba twicaye filime twagiye action. Byashimwe na vuba. Umuviyo bayi. Uba rero umera. Ibi mu byo twavuganye. Mugira ni ibikisha. Ibiki muri. Jewe kuzobera umukobwa uzabona mukuru. Kibana yo. Umukobwa wanjye. Turangize kano gasene. Mba warunyo. Yewe nibyo twavuganye. Ukutwikira filime. Nukira papa nawe mubwire neza ureke kumutuka. Direct reka kumutuka ubundi turangize kano gasene. Ibi byo tusigamo jyana n'umukobwa wanjye. Bani ko bishoboka mucyo nibindi. Bani ko watanze nitonde. Muri kwigirana kandi ngenda bishaka. Kugira usohoke mutegeranye n'umuntu ko sibyo byiza se filime yo gusomana iba. Ntabwo ugeze ubona viye nizo kugira zibagaho. Ko mutari kujyana. Ino ngaya mukomeze. Rwanda ngo baduhagarikire ibyacu. Mwongere kunkoraho papa yambaje. Nta kibazo. Nawe reka ngerageze nabijyanye. Kiriya kigega kiba gishashe kiba giye kera. Ataza kumubita. Urani isakagenda urani 500. Humura sheri. Nta kibazo. Kandi mari ku bwawe. Ntari. Uyu munsi tumenya turajya amafaranga menshi wenda kuri kubibona. Uyu munsi turagajya kabisa. Kabisa. Action cyane kita yari. Yambi sheri. Ubaza ukwibyibushya ku mwana wanjye nta n'isoni. Umwana wawe arakana umukobwa wanjye. Ntabwo twakwishyura. Simuze yabije mbo. Umubakondesha ntabwo bivuze kugenda uri kumuryama aho ushaka ushakiye. Hari aho usanze namugara. We. Kibana yo uri kujya gukinisha ntabwo bivuze ko kumuhobera cyangwa gifite zarenge. Sivuga ko twagiye kwishyura uno musaza. Abusha ndi kubona ko wogira ngo mwibagiwe n'igitanda. We ndi kubabona. Ndi kubabona mwava hano munajyana. Ahubwo wowe taha ujye kurya amafaranga twakwishyura mu nzira. Mwige mwikomeze mu cyo wanjye. Nawe resitora. Nibindi je niba muteki nibindi genda mu. Ubwo we taha ujye kurya amafaranga. Wabaye kuri wowe wabaye. Niba mukobwa wanjye mugiye kumukoza kumushyira mu bikoza soni. Ko mwanda twagera mubi. Kuza soni singu kubera iki? Ari kwicuruza. Umusaza yabaye kuri bizo byagera yashaka. Kocha maboko. Iki nibindi. Mwikomeze rero. Taha ujye kurya ibijumba. Mwikomeze rero. I love you so much. Nawe wambwira bwo. Kila gisaza kiba kijagaraye mwana Kigali we. I love you. Love you. Sobera Uganda. Ntabwo byumva. Ariko umva muze, umva tuganire. Ibintu byo kuvuga ngo gukundana ntabwo mbishaka, ko muri gufatana. Muri gufatana kandi genda twabivuganye ntabwo twagira ngo urajagaraye. We kanywereke. Ikivi cyakomeza kutuvanga ubwo umusaza musigarane nkwereke. Iyo mwikomeze rero. Okay. Bana yo ntabwo mwamubwira. Bana yo. Uriya mukobwa uzamwikubitira imyenda. Umva. Buriya wowe manza utazi umuntu uri kumenyera, uri kumva? Wakinishije umuntu utazi, njyewe ntabwo mbyumva ibyo uri kumbwira. Ese ubaye ngiye gutoragura amashashi. Gute ngiye gukundisha umukobwa ukajya kukinisha ibyo nashaka? Ariko umukobwa wawe Ni nabi urukozasoni. Reba se nabi icyamamare, ntabwo uzongera gutaha mwahira nzu y'ibyatsi. Ko wakugira kose ntacyo wantwara, uri kumva? Ubundi muve tubivuge tubisubire, nakwishyuye 70 yanjye. Buriya gusa ugiye kugenda ukagura umuntu. Niyo yaba desa ntacyo waza umbwira. Umukobwa wanjye uri kuvuga ni ibiki? 70 yanjye nakwishyuye. Keba nayo.